Daphne, Oui, meze neza se? Oui, meze neza, nta Sha, kibazo. ndakubona, uzi ko wagira ngo uvukana na Marina mwana. Ah, Marina se, ariko ndamwemera tu. Mwese ujya ugira Ubundi Marina murasa, ni uko nyine ikintu mudasa ni nyashi, kuko wowe wambara ikibuno. Nyashi, nyashi nawe ndazifite. Nyine wowe wambara ikibuno kandi we afite ikibuno cya Ariko nyacyo. banza indebe, uri kumbona ariko? Ha, njye Sa nk'uhaguruka ndebe, ndakubwira nyine se. Banza undebe neza. Nyashi na N'amatayi. nyashi. Ngo iki? Ariko uzi ko nawe ugifite wana? Kimwe se ahubwo. Ni Ufite bitatu. bingahe se? Bitatu. Ese umuntu agira ibibuno bitatu? Ntabwo ubizi ko no muri iki gihe se umugabo yemerewe gutunga abagore batatu? Oya, nawe uravanze ibintu. Aya se. Ikibuno ni Nanjye ngomba kimwe. kugira ibibuno. Cyakora ahubwo wakabaye ufite nyashi ebyiri, kuko ugira iy'ibumoso n'iy'iburyo. Ah ah, oya, njye ngira Nyashi na nyashi. Ewana, ngiye ku Harya mbere matayi. babyitaga ibiki, amagwede cyangwa ni amatayi? Ubundi abantu bafite amatayi nk'aya kera babitaga ba nyiramatayi. Yebwe, buno ni ba nyiri nyashi. Ndabashyira he? Hahiye koko.